Witwa Nyarwaino sa cyangwa se Yago uyu munsi yaje kongera kuri koroza ku mbuga nkoranyambaga mbere yo kumaze iminsi mbere yuko harashize agahari ko harashize iminsi tutamubona tutabona zasagaze ejo nabonaga ariko postinga ko ngo yarari Uganda na ba Eddie Kenzo ni hanyuma rero yaje kuza kujya ku mbuga nkoranyambaga igitaramo cyayo cyabaye ku yihe tariki ku itariki 22 z'ukwezi kwa 12 hari 23 twari muri tente yitwa Muhaziri ka Kigali yari tente iteganye n'ubukwe bwabaye burimo abasekere bakomeye cyane imodoka zirafungwa ka Kigali afungwa abafana babanza kubura ahantu baca kubera umutekano yago igitaramo gitangira gitinze ku mpamvu z'umutekano Nibyo ku mpamvu z'umutekano icyo gihe hari kubamo ubukwe bw'umuhungu wa Emmanuel Gasana icyo gihe Gasana nabutashye bwari ubukwe burinzwe ku buryo kandi Kigali yose yari irinzwe bya nyabyo koko uburyo mu cyatumye yagwa atabona abafana biriya birimo ako yabonye bari bariya no ntabwo ari bari abaguma kuza iyo bwanje nzi abaje bagasanga amarembo arafunze bagahita bataha imodoka nanjye naje mbona imodoka za ndavuga rezo imwoka byaramuya yago yujuje noneho kankigali naho uguze ko yagataza ubushobozi bwe yakagombye kuba ari muri arena hanyuma rero byatumye avuga ko rero muri iyo konseri ya Suwejo muri kubona no kuri YouTube channel yacu abadukurikiye YouTube channel yacu ni Isibo TV and Radio Official mugeho mujye mudukurikira munatureba ni icyo barusha ndetse mujye murakurikira n'inkuru zose tuba turimo turagenda tubabwira muri icyo gitaramo rero yari afitemo abaterankunga bagiye batandukanye bamufashije kugira ngo icyo gikorwa cy'igitaramo cya Suwejo kize kugenda neza muri abo harimo kampani tutaribuze kuvuga izina icuruza ibibanza ndetse ikanabigurisha n'amazu n'iki byose icyo gihe muri icyo gitaramo iyo kampani yaje cyase umuyobozi wayo ari nawe na nyirayo Marshal Ujeku Emmanuel yaje kujya kuri stage akora nk'ibyo babandi n'undi basanzwe bakora yemerera uwitwa Yago ikibanza mu mujyi wa Kigali yaramubwiye ngo mu gitondo uze dukore imitasiyo mbere yuko bitangira ngaho babanje kujya muri press conference yabereye sinukano inzu yabereye Nyarutarama yego muri hotel ya Fonga nari nyirimo yabanje kubyemera muri press conference amubwira ko naza kwitwara neza hari impano bamufitiye kwitwa neza avuga n'ukuhe mu gitaramo gusinzi iki cyo cyo cyagendeye ntabwo yavuze ibyo cyangwa kibi byagendeye muri press conference zo mu Rwanda kuko urabaza ngo kuki batamubajije muri press conference bahita bafata abanyamakuru ba Venke bagashyira ku murongo ubwo inkuru bari yiheze cyakoze cy'icyo gihe nose ngo yari kuba ngo yemerewe ikibanza none se kwitwara neza yaravuze ngo niwe utwara neza mwari kubaza ko nshyira ku murongo ibyo ngibyo ibyo ikibanza kizakora standard ariko umuntu aravuze ngo nitwa neza nimaje ngo nitwara neza mwicaye mwese yari DJ Brian none se mwari mumaze iki muri press conference mutabaza ngo ni kwitwa neza ndavuga kwitwa neza mwavuga ni ukuhe kubera iki umuntu abeshya muri abantu 100 mukabyemera Marshal navuga ngo yago nitwara neza nzamuha ikibanza nitwa neza nyine gute conditions ni izihe kuko ubu turi muri risk zo kuba atanitwaye neza hari kuki nyine mutayibaje mwarimu hari hari wari kubaza Marshal ngo kwitwa neza yago ategeje ni ukuhe wari kubaza kwitwara neza asabwa mu gitaramo uko kwitwara neza iyo kampani twayibonye njye noneho reka narakubwiye niyo nagiye no muri press conference umukameramani wanjye akibeshaga kamera abaterankunga nta n'igiceri cy'ijana bampaye icyo gihe ambwira icy'amashusho icyo mbaza urumva amakuru aho ngaho ngendeye kuri njyewe nkanjye ndi kigali nari impari njyewe ntabwo nagombaga kujya kubaza icyo kibazo nari kuba mention inzu iyo kampani kandi nta mikoranire dufitanye ibyo ngibyo nagiye imikoranire yari ifitanye na Yago niyo wari uzi uburyo kiri none turimo turamara amasaha 3 tuvuga ku bibazo byabaye mutarabaze condition izi kubera ko wirinze kubaza ngo ntibamamaze iyo ukata se izina rya kampani wari kubaza agasubiza ngo katika rya none ubutari ibibazo ngende imana ndeba hazaza every single details mwaje ni kakuja title zose
mwari kwita kuri details zose kuko yarabateze none tumwe turamugaruka mu mwaka wose mwari kumwaje cyangwa ntacyo mwari maze mu press conference hari ya nacyo baye zero mwese reka mubaze ari nabitegi ngombwa bane ejo ntacyo cyangwa mu press conference mu rugero yego yari yambaye kanzu yambitswe nande inde ari yambika nago yari ira kanzu ni iwe ntago ntago yambitswe na odereye abikoresha mu odereye bivuga ngo ari yambika bivuga se bisanzwe aha bigurira yari yambika aha bigurira yari yambika yari yambika yari yambika izina ry'ikanzu ntago ndizi namubajije ikibazo cyanjyanye cyavuyemo inkuru wowe mwabajije iki se mwebwe narabwiwe murataha oya wakakayatse mu ngaruka zo kwicara gusa mu gataha ubu turi mu ngaruka none si ikanzu ariko ariye nkuru kurema nabaje ibintu bikeneyemo inkuru yarabaye ikanzu isa niye nkuru arikeneye inde wijyana ifu nta ifu hano dutuma turabikoze umuntu yemeye ikibanza ngo niyitwe kora neza ntabwo umva kari inkuru ni yitwara neza yitaka kuri stage yitwara neza yego ejo mu gitondo tubyutse tukavuga ngo ari yakuru ikanzu ye yenda yagushijwe mu cyamunara reka tubivuge ibyiza wowe wajya kuvuga ngo iyo kanzu ari yihe marike yagurishijwe mu kiye kibazo kuki mutabibaje kuri yapo hari inkuru yari hari ni kebe ni kabebe ntabwo ari bika aratwe ari Brian ne kumenya ngo bapfuye bibanza ntabwo cyari inkuru ari ubwa mbere bayo muri showbiz mu Rwanda ubu yemewe ni kibanza mu byo cyari dufite abajene barinda bapfata ku kibanza arimo ararekara mu kibanza kuri Twitter ukamwe ngo ntabwo ari inkuru Brian zira pranka za Bell zimwe zibazaga mwiki zira pranka za Bell mwazi bazaga mwiki umuntu ntabwo ashaka kwigura ikibanza ikigari aracekama ntabwo ari inkuru kubera iki se wumva ko ushyira imbere pranka ibintu bizima ukabyirengagiza ubu tugiye kubona amasaha tuvuga ibintu mwarateye agaciro kuri pranka za ba Brian bari yakwitutse bavuga ibintu biba bidafite umumaro ntabwo byumva ntabwo nari mbari iyo mba mbari ntabwo nari kuba ntikwabwira gutya aho ndi mbaza ibiri ngombwa kandi bizakora ibintu ntabashyize iki se ko Brian yari yagiye kuri space kuri space aka kanya tugiye kumara amasaha ata tuvuga mu mwaka mwarakemuri yari wari wagiye kuba wari wagiye gukora iki muri press conference nta kirihe se reka nyikubwira aho imbaza ati wari wagiye gukora ntacyo wari wagiye gukora iki ariko ntacyo kibuma ni kuko twese tugarukwa ku kibanza kitagize umuntu utabashari icyo ni icyambe ntacyo wari kuba zo wishyura wa mugana ubwo ni cyane atakaza umwanya wanjye n'ubundi ni bukazi n'eso wavuga ni njawuro nta muntu uvuga ni njawuro mu kanwa nta muntu uvuga ni biryo mu kanwa reka wari wagiye gukora iki ko si myaka yari ntacyo ubwo twabyumvise twapfusha ubusa konti ntabwo umuntu yakwishyura ariko se niba uzi ko umuhanzi adashobora kugura ikibanza umuntu akacyemera agashyiraho konti kuko tutabaza kondisiyo kondisiyo yihe uzitwara neza tuzaguha ikibanza kwitwa neza ni ukuri kwitwa neza ni ugushimisha abafana none se umuntu acuranga atagamije gushimisha abafana kuko yaguha arimo arazira ko atitwaye neza ikibanza arimo arakibura kubera ko abafana bari bahari yagize abafana bakeya bajya kuri stage bakarwana n'isi hari ibyanga hari ibyo uririmba bikarangwa n'ibishimo cyane rwose cyanganywa naza mu gitaramo twemere ko mwabwiye ibyo mubwirwa murataha nta kindi twagiye kuri ibyo dushaka turataha ntabwo batubwiye turi mu ngaruka z'uko mwicajwe mukabwira ibintu n'imigambi mugataha none tugiye kujya mu bintu by'ibibanza byamaze amezi atanu atandatu ikibazo gikomeye cyane niyomba mwebwe niyomba mwebwe niyomba mwebwe niyomba mwebwe nari kwita ku kibanza ntabwo nari impari none se ko mwagiye mu mapuranka n'ibintu by'amasipesi udafite umumaro bya ba Brian umuntu w'ikibanza amezi atanu arekaramo ikibanza niyo kuki se tujya ku masaha atatu tuvuga ku kibanza mutatesha agaciro kiragiye mukaba ibintu by'amapuranka bidafite umumaro kuki utaje ngo ubyibarize nibyo bidufitiye umumaro kuki utaje ngo ubyibarize wowe wari uvuze ko bizakugirira umumaro twebwe ntabwo twamariza iriya kampani twebwe ntabwo tugana kampani niba wowe uyifitiye impuhwe wagombaga kuza ukayibariza kampani yagamije kwamamaza kandi nari niyo twishyuye ngo sinarimare aho wari uri se katumariye iki nari ndi mu kazi twese twari turi guhinga intoki mwari mwishyuye kugira ngo mubwirwa mutangaze nyuma yo kutahamagaye ngo wikurikirane reka twikomereze inkuru yacu y'ikibanza ngo nyine mwapfire ubusa abanyarwanda mwararumbye mu byemere mwarumbye abanyarwanda kutabajije hariya kuri marike y'iriya kanzu oya hari inkuru yari ikeneye ni kabebe nta kindi inkuru yari ikeneye ubusa turimo turi mu ngaruka z'ibibanza kubera mwe mwari kubanza mukibaza ngo Marshall ufite ikibanza cyane imitwe
urimo urambamaza kuko no ku munsi w'igitaramo yarambamaze kurukamubaza ngo iyo kanzu wambaye ni yihe abanyarwanda se bakeneye kumenya iby'ikanzu kandi bya bakeneye kumenya ibibanza niba dufite abahanzi babo bakenda bapfa nta muntu uguze ikibanza ntabwo umva ko ari inkuru ntabwo umva ko ari inkuru disikrema niba umuntu yaremereye ikibanza ku itariki 22 turi ku itariki ya 18 akikirekarama ntabwo umva ko ari ikibazo abaye yabasha kibanza ni abaye kibanza nakubaje nyuma nako nako byari kibazo ejo nibiganza cyawe kibazo nyuma gute kandi tukiva mu kigo ndundi yaratangiye tuyitinga kirikare ukuru kwa gatatu kwa gatandatu yabe tuyitinze se bukebwaho bukebwaho yari yemerewe kujya kugifata byabaye ari hangana ameza atana tanda tarashize ari marare karamikibanza bamutega ngo kizahabwa ku munsi ngo ruhame nicyo ugenda uvuga ko yihangana nuko ameza atana agiye gushira yaraguye ngo ubukize ugifate aha kwitwara neza none rekana nagusobanura yego ikosa yago yakoze ya mentioninze company ntabwo ari byo yavuze mfite audio ntabwo ari byo bamubeshye ntabwo ari byo bamubeshye reka da babeshye ikintu kiza kandi nukuvuga umunsi w'igitaramo nari mbari na zirahari ndakubwira turayita inahari dufite ijwi karema ntabwo yibeshye ahubwo bibeshye dufite ijwi nari mbari mu gitaramo ntabwo yago yibeshye uyu yawe ujya kubahamagara ubwira marishari yari ahari na yago yagavuga izina rya marishari iyo marishari amamaza hano ndakubwira impamvu banditse kuriya ndakubwira impamvu yego umuntu nta ndawuzi ni ku isaha ya kabiri twatwumvira ikibazo hanyuma reka utarajya kuri opoze yago yavuze ngo kantri eni bagira ngo ni keti eni bo baribeshye completely burundu odira hano baribeshye yewe ahantu ndi buri detaye nyitaho ntabwo wanshushanya ntabwo uzashushanya nimbona binaniye nzabivamo bino bintu ntayo umuntu arandika ibukoryi mukabwemera mukajya kubwamamaza ibintu bizima bihari none se kuki umuntu ashobora gushushanya ibintu bitari byo mukabifata nk'uko kandi byo bihari umuntu uburenganzira bw'ibyo yatangaje icyo dukora ni ukubisesengura ngo twabwira ati bimeze uku nta nubwo ufite kuvuga ngo umuntu ngo ni ikigoryi cyangwa ni iki nta muntu n'isi ikigoryi niba yandi kubuhungira uwo muntu we yanditse ubugoryi ngo mubwemere kosora iyo mvugo shyamodiyo kosora iyo mvugo uracyabihamya ko yanditse ubugoryi ntabwo yaribeshye yandika ibintu bitari byo ibitari byo kuri nde kuri nyarwaya yago kuko yibeshye ku izina rya kampani kandi yarivuze ko riri avuga hoteli babyumva nabi icyo gitekerezo rero iyo komenti ni na nziza cyane kuba ufite na audio yego niyo komenti duhere kuye muri press conference cyangwa mu gitaramo niyo komenti ikwiriye kuvuga ngo ahangaha mwumvise nabi yes cyangwa se management kuko yavuze ngo nabakozi ngo kuko mbere cyitwa abantu bo muri team ngo nibo babyumvise yakomeye ngo nabo bantu bo muri team yawe baribeshye bumva nabi aho muri team ya nyiri company cyangwa se batinye iyo company iri mu competitor bati mwe mwumvise umukompetita wo kumva country kandi yago yababwiye ngo nyamara murambeshyera kuko video wenda yifite ishyiramo audio yo mu gitaramo kugira wumve ko abanyarwanda ishyiremo noneho tuza kwita tugaruka mu kanya nibaza ko rero yako muri abo bantu bakeya dufite kuri lisite mu rwanda urubyiruko rwabashije kuba rwava kuri zeru rukagera ku mubare runaka harimo niyo mpamvu kumutera inkunga mu gitaramo cye bitatugoye atiriwe anaduhamagara ahubwo twamuhaye proposition cyangwa proposal kugira ngo uwo mwanya tuwufate nta nubwo ari ukumutera inkunga gusa nibaza ko no mu bitaramo hari akantu gato tubwishyuye naramuka neza nitwaye neza kuri stage kuko nabyo ni bimwe mu byo tugomba kurega aba yifuza ko yitwara neza kuri stage ashobora kwibuka inzu cyangwa ikibanza kuri mashini y'umusatsi rero tuzakomeza dukorane n'abandi ababyifuza cyane cyane itangazamakuru Ishingo Radio 98.7 Ready? Yo, ready? Ariko mbere yuko tuyikubita reka ngira abantu nshimira
reka ngira abantu shimira mwihangane mbashimire ndashimira umugabo witwa Hassan namubonye yandwanyeho cyane mu minsi itatu izambutse shobora kuba ntaratekerezaga neza Hassan imana iguhe umugisha cyane imana iguhe umugisha cyane imana iguhe umugisha cyane nabandi bose baturwanyeho shimire Ange muramuzi hano shimire Marshall Ujeku Marshall Rio Estate mwarakoze cyane shimire Country N mwarakoze cyane shimire abantu mwese aba diaspora mwohereje ku mafaranga imana ibaho umugisha imana ibaho umugisha kabisa imana ibaho umugisha reka ngire reka mpu mwanya Marshall agira icyo ababwira hanyuma dukomeze murakoze cyane abanyarwanda mwese turishimye umwaka mushya mu magambo make ejo muri press conference twarahiye ko ya go pundat naramuka yitwaye neza turamugenera impano nge nitwa Emmanuel ndi umukozi w'ikigo kitwa Marshall Rio Estate gicuruza amazu n'ibibanza kaba dufite gahunda yo kwifatikanya n'urubyiruko mwiteje imbere mufite amateka twahere kuri ya go pundat uyu munsi kumugaragaro ejo mu gitondo ya go pundat azaze muri Marshall Rio Estate tuzamukorera mitasiyo y'ikibanza mu mujyi wa Kigali ya bro ya bro ya bro murakoze cyane mukomeze urukundo ibaze ko mbonye ikibanza mu mujyi wa Kigali You're listening to Isibo Radio 98.7 Non-stop music Ahubwo Isikrema Ahubwo Wanyumbise Peacemaker Kondi tuwanyumbise None se kabaze Muri detail yose Bavuze MC nago bavuze yago Ngo Bavuze MC yakoze amakosa Ninde amakosa yakaye tumaze kumva dio Dio kandi MC no se yagoreye MC akaba numuhanzi Yago yaravuze ngo ndashimira Buretse None se MC hano oya ujya kugira gusoma ibintu Reka gusomere post y'umuvugizi wa Marshall Rio East Hanyuma uhitugaruka kuri Claudio ya Yago na Marshall Yo mu gitaramo Yego yego Okay naje Bwana yago bitari ngo wakwisoma Mu gitaramo cyawe hagaragaye amakosa Aho MC ndabisubiramo nabo yavuze yago aho MC yavuze company itanze kibanza ko ari KTN Rwanda turi kugendana yavuze MC not yago ubuyobozi bwa icyakabiri kandi muri no kuyobya abantu official account ya Marshall Rio Estate yo yanditse ti iwawe twakorewa makosa ntago bigeze baba specific hano nakunzi tweet cyane kuri kurimo politique nyinshi abantu bafatira ibintu byihuse nibwo bahita bumva nabi umuyobozi wa Marshall Rio Estate yakubwiye ko ikibanza uzakimurikirwa ku munsi tuzamurikaho inyubako twubakiye umuturage utishoboye ibugesera ukwiye gutegura timu yawe uri kubyumva ikaganira natwe twaguteye inkunga no mu buryo bwa cash umuco wo gushima no kwihangana bikurange yarabashimiye ariko audio shubizamo audio wayumvisha audio yandariko yako ntago yashimiye company Marshall ntiyamamaje sawa yamaze mu gushima kwa kuri Twitter kuwe utanduke no kwera na hayo mwanya bakamamaza bakamamaza ahubwo yabishyuza yabishyuza ya platform kubera ko hari bitangaza makuru y'u Rwanda byose hari gihe hari nyarwanda krema yarahari hari Iri ya kampani kuki tishe ya go mukwamaza kubuntu free advert gutangaza 28 bisaba cyakureba ikiganiro no muri press conference kandi bari bahari none se kubera icyo vuga byabaye ubuntu gute kandi muri press barakora subira kuri yo tweet niko gushimira ari kuvuga nuko atashye ugushima yenda utuvuge n'urugero hari abantu bakora ibitaramo bugacya bagakora post ati ndashimira yenda ntabyo yavuze aho ngaho nyine ndi kwimashina ko twese turebe amagambo yanditse tureka kwimashina Marshall.
none se urimo urabagisha imaka nta MC bari bafite mu gitaro ndakubwira ngo yabone wahamagaye ashimira abantu nta MC washimye abantu araniye bwo ubwe yavuye kuri mamona papa ajya kuri anze ajya kuri marisari aranje ajya kuri randi washikanyije ifoto yahaye ababyeyi bayago igitaramo cyago ndakikubwira nkuko nakubwira amazina yanjye nunda nehe ibintu byo kwandika tweet irimo amakosa ngo mikikire hangana ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ndimo ndakotinga umuvugizi wa marisari urakotinga se n'ubwo mbonye umunani kamakosa na makosa yandi none se musi hamagabana nabaye ugiye se singi ugiye ngiye wone kuwe ugira hariya yagwashimira marisari Odiru chama uso. Ngo yavuze MC rago yavuze yago. Nta ntaye muso hamagaba abantu hariya mbaze. Nta ketin yavuzwe yavuze. Niba umuntu atazi cyongereza, niba umuntu atazi cyongereza, akavuga country N ukumva ketin. Yo peace maker namamaze byo bintu. MC yavuze. Shiram MC uwe. Yabone wahamagaba abantu yashimye. Yahere kuri mama na papa wa arangije. Ntabya MC cyakuvuga no hantu. Nta MC yahamagaye abantu hari. Iyo twitiri mama kosta. Twitiri mama kosa igitaramo cyakiyoboye yago yafashe umwanya ahamagara ababyeyi ahamagara banashimira nago yashinje ntabwe musi nago yashinje yago yavuze ngo musi yakoze amakosa ahamagara company itariyo ntabwo ari byo reba soma bwana yago mu gitaramo cyaje hagaragaye amakosa aho MC yavuze ko ntabwo bivuze ngo yahamagaye nta kibazo komeje ndabwo kwisengenda bahamagaye ajya kwisengenda bahamagaye itanze kibanza ari keti ibyo byanitse sibyo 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 yago yago zani byari muse tubyuka zani byari muse yago na marshal ntabwo nari mari ntabwo byabayo niba umuntu atazi cyongereza yago akavuga country n ukumva keti n muri twara dare twamamaze kuba umuntu atazi cyongereza twamamaze amakosa yandi si ntabwo bashinje yago ntawe muntu wahamagaye abantu ari no mu kanya ruko ngo yarahamagaye yavuze ngo ka MC yasobye kandi MC afite inshingano zo gusoma kandi twaba twari duhari yabone wavuze abantu ashimira kerema kina n'ibimenyetso nanyuze mukine mukine sinira yago wowe yago se ninde wamuvuze hano hano nari uwari mara yobye burari arimo arandika ibintu bitari byo arimo arandika ibintu bitari byo ikindi cyakaba yagwe nubwo wahamagaye abantu ashimira kerema ese wari ni wari uhari ikindi cyakaba wari uhari ni wari uhari ndese ndese nge nari mari none sare musonye ahamagara abantu abahe yasomye amazina abatera nkuru abahe inde yasomye hanyuma yago uyu nyago yarashimiye yashimiye iyo company mu byo cyari yaribeshye yago yashimiye abakari bari banahagararanye none yavuze abantu rero MC wari ukwiye gusiga igitaramo MC wari ukwiye hano mwe muri kumva ikibazo MC nta kintu kirimo aho yavuze ko ujya kuri Twitter yago company itanze ikibanza ari KTN yago yavuze gute niba rose niba yago yarabivuze MC kandi ibyo bibabaza MC yabivuze kandi dufite ama audio nuse ari kunzira za MC noneho yakagutse yo gushimira yabivuze ko twatuware ya munsi zana audio za ya munsi urebe yagukwasubije iyo tweet kugira ngo urebe ukuntu bino birimo amanyanga yaho munsi urebe yago yamusubije yavuze ko atabimenye soma tweet yose soma tweet wa wigira kuri yago ngo ushaka kumukwishyura mu gafuka kubera ko company yakwishyuye muri press conference naha ntabwo bakwishyuye soma n'ibya yago wowe muvugizi wa company ibyo byo biri official nunguwe cyane no kubona ibyo uvuze byose nta na kimwe narinzi iyo ni tweet yande komeza yande komeza yande yago pondat ukomeza nunguwe no kubona ko ibyo uvuze byose nta na kimwe narinzi mukomeze ariko kuko wiyemeje kubesha ngaho hangana nawe kuko wiyemeje kugira ute buretse kubesha afite uburyo yabidefanda ntabwo twege duca urubanza kuko yanazanyamo n'abadiaspora azanamo na chat hari njye na kampani hari mu kuvuga ngo ibyo ni ibyo ntabwo bitureba ntabwo bitureba bizatura nibikomera cyane nibikomera bizatureba rifite icyo rivuze dosiye tuzayigamo tukabyinjira mu bengo ngo hangana nabo ba diaspora niyo mpamvu no mu kiganiro kare nakoze navuze nti ahubwo aba diaspora ndabakeneye baduha komeza tuyikire mu komeza tuyikire bone se batwandikiye sora dari tugenda muri dosiye hagurukiwe pepe murimo gutuburira no kubiba urumva ko abafiteho amakuru kandi ni umunyamakuru wabaye umuhanzi none se nawe sije kugenda muri ubu gese ubashinja ko abajuru oya yewe se ko niba ukoresha audio yuko yago yahamaga abantu ba nyabo bakanabizira bakamamaza ibyo MC atarabizi atabimenye noneho rero company irazira subiza
yago nawe ahita zarasubiza umuntu yari yiziye yatangira rero nje w'ikibazo mfite kwitwaza bisikrema ikibazo mfite ahanga ikibazo cyo turi kuburana hano rero kampani yemeye ikibanza bugacyukaza kwa habitation ameza atana kwiriye ko MC yibeshye ibintu bitanye bitabitinda ariko MC byavuzwe n'umuvugizi ariko ntagari mu kampani yavuze okay kampani yavuze iti iwawe twakorewa makosa ntibigeze baba specific iwawe mu rugo umva ikintu iwawe ni mu rugo umuyobozi wa Marshall Real Estate yakubwiye ko urumva ko habayeho n'ibiganiro baraganiye telefone no guhura urumva ko ibyo bintu twaburanagaho ngo mu gitondo ngo kuki batakoreze mitasi bukeye urumva ko bamamagaye kuri telefone babanje kuganira bakaganira mwara yakubwiye ko ikibanza uzakimurikirwa ku munsi tuzamurikaho inyubako twubakiye umuturage utishoboye mu Bugesera ahubwo kukiyago yashuhabwe uwo munsi ni uwe ko batawuvuze ariko ubiko ko mu gitaramo Marshall yaravuze ngo mu gitondo uza dukore mitasi krema mu gitondo yago uza dukore mitasi ariko mu gitondo mu gitondo cy'amakanya 23 uko bavuga nyibiri yawe akakanya sinakwemera amafaranga najya no hepo nkasanga ipine y'imodoka yatobutse hatamugana amafaranga nangiye kuguha ibyo birumvikana nyine nayo cyari kugukana none se yagu yagiye kuri Twitter gatabaza urwanda ataramaze kubona ko amazi aze mu kirere twafata yago tudufata Marshall yo yiste kubera iki yagu yagiye gutabaza yagu yageze ugatabaza abanyarwanda kubera ko amaso aze mu kirere yishinganishije ati banyarwanda mwanyizurije ikibanza kameza atana shize nahebye nabuze nuwo mbaza ndaza turaza kugira ku mwanzuro wabyo aho ngaho umuyobozi yaraguhamagaye akubwira ko urumva redi baravuganye bavugana n'igi kibanza nyuma y'ikibanza nyine cya invitation n'uko byagenze ibyo byo biganiro ni by'abantu babiri baziranye ibyo tubiveho sibyo hanyuma ukwiye gutegura team yawe urumva ko adakara ko ikibanza bakemeye batanahakana yuko batazakimuha yego ukwiye gutegura team yawe ikaganira natwe nkuko twaganiriye mbere cyase nkuko twaganiriye no kuri telefone kwaguteye inkunga no mu buryo bwa cash urumva ko abantu baziranye ku bintu byinshi atari ibintu dushobora kujyamo ngo ukinge ikibanza mutakoze imitasiyo ngejo cyangwa ndejo bundi impamvu imitasiyo itakozwe kwa yumvise umuco wo gushima no kwihangana akantu ko kwihangana akantu kwihangana niko kantu niko kantu rero gatuma yago akantu kwihangana akubwiye ngo mu gitondo tuzo twari ikibanza oya ariko mu gitondo munyine haje ibibazo gitondo kuri 23 ino dukora imitasiyo baravuganye ko dutahuka twese baravuganye inka zitangirwa mu bukwe turatazinga izatashye none se yago ntago yihanganya amezi atanu koko umuntu ugurisha ibibanza n'amazu none se iyo kampani igurisha ibibanza aya mazu nayo baramubwiye mu gitondo dukore imitasi ntabwo hatinze icyangombwa ntabwo hatinze icyangombwa ikibazo none se basi iyo bamutwara bakakimwereka akaba yizeye ko gihari kandi baramuhaye umunsi wowe ujye mu cyatsi wumva gihari kuri telefoni ntabwo bihagije kuri yawe kumutwara bakamujyana yagwa ikibanza cya mu mujyi wa Kigali kiri Karembure kilometero 1.30 bw'iki ariko reka tuzakimurika kwamuritse n'inzu y'umuyobozi kugira twamaze ngo dushaka kwamaze nta biganiro byawe harimo aratabaza kwitwita kubera ko yabuze umuntu akakira kubera iki bantu byawe kuko ibintu byawe byabizanye kuri Twitter aribo baravuganye njyewe ntabwo meze nk'uko kampani icuruza ibintu hanze no mu Rwanda yabuze ikibanza yago ubu bagiye kwisebya urega ibintu bivano biba byarangiye kugira ngo umuntu aze kwisobanura atarabavuganye byarangiye burundu tuba tugiye kubakemura ibibazo byabo bananiranye ahubwo akagombye kwibaza kuki yago yatabaje kandi uredi baramuhaye umunsi ariko umunsi mu Rwanda urabizi
ndabizi ko ejo nti habaho ngo ejo zaza tuvuga ejo se habaho ejo susomye mu kremu umuntu araguhamagaye ngo krema ngo ejo se twavuye gese nibye none fitereke ari ubona ba specify nta tariki bavuze barayivuga ngo barayivuga kuki atariza nke kuri twitter se aha fatayizanye ukuvuga ngo ibintu nuko ukomeza kumurerega kwihangana meza 5 ikiba baramubwiye ngo mu gitondo se dukore invitation audio ya Venkeri audio ya kinwe telefone kukijya mu matelefone turebe bihari twebwe kandi nyuma n'uzo mate none se umunsi amafaranga nka sanga ipine yanjye atotse n'ahandi kugira ngo ngiye niba umunsi batawuvuga niba umunsi batawuvugura ngira ngo yagukomeze acuruzwe ngo yemere kibanza kandi bari kumucuriza izina ryiwe bashaka kumumeza kumucuruza naho bazahuga we bamuhaye umunsi nuko bizaze umunsi batavuga ko twite bavuze iby'amafaranga n'uwe munsi ko bavuze amafaranga se bamufashije babitumye ngo tumare isiki ko baduhaye amafaranga bamufashe nta munsi uhari ni ukwiyaranja no kugira ngo nka kerema kubera ko kerema wakwibaza ngo kubera ikibanza cye kigali bagiye kukimuhera mu bugesera iyo niyo ishu bahaye inzu umuntu ngo bamugesera kugira bimurike biyamamaze kandi bamubwira ntabwo baravuga muri press conference bavuze ko ikibanza bakemereye yago nitwara neza none yitwaye neza kuki bari kumutega umukene bazamurikira inzu ngo none nitangaza ibyo ni ugushaka gucuruza izina rya yago bitwaza ibibanza byabo ariyo mpamvu yagagomba gutabaza abanyarwanda nacuruzwe icyo ni cyo twakagombye kuba turi kuganira kugeza yakagombye gupostinga ataba abantu banyemereye ikibanza kigali none bashaka kukimenya bajya kunjugunya ibugesera barashaka kungurisha barashaka kungurisha no kuncuruza bitwaza izina ryanjye bamaze umwaka bancuruza niyo mpamvu ari gutabaza nyine harimo aravuga ati aba bantu dore banyemereye ibi ni ugutabaza kuri twitter kuko iyi posta ntabwo ari kwamaza kandi baramuhaye umunsi ntabwo bavuze nyine kuri mu kwezi kwa kane babyemeye mu kwa 12 ese umunsi ubyara umwaka mu Rwanda umwaka ukabyara imyaka 10 yego aba bantu niba bo iminsi bayiziranye kuko abo bahuriye ntabwo tuzi nabo bayiziranye bo barimo ariteza Rwanda ntabwo bayiziranye bo barimo ariteza arimo arasubiza ngo he wigize umuvugizi ngo abadiyaspora mukomeze mubarye uwo muntu babiziranye ngo he ngo se wigize umuvugizi ngo noneho ngo nawe badiyaspora mukomeze mubabeshye none se ubwo urumva ibyo niba biziranyeho ntabwo ari amatiku yabuze aho abariza arimo aratabaza avuga ngo n'abandi bafite ibibazo nkanjye mwitondere kampani nk'iyi mwitonde baramamaje ubyibuke ku buntu karema wari uhari hari ibitangazamakuru byose baguze sipotireti initabu z'ikibanza baramwishyuye bro ariko bemera ikibanza kugira ngo bakomeze bacuruze icyo kintu cy'ikibanza ibyo nta kibazo la promesse est une idée kuki umugabo yemera ibintu atari busozere none se niba ntose nkwemera ikintu ejo nkakena ntabwo icyo gihe ntabwo uri umugabo ugaragara ku ijambo umuntu utari umugabo yitwa iki umuntu utari umugabo yitwa iki none se kamaze nkubaza umugabo ni uhagarara ku ijambo miliyoni ebyiri bwaje nagera mu rugo nkasaba umugore wanjye ararwaye nareka kumujyana mu bitaro ngo nyine ntabwo bavuze ko babibuze ntabwo bavuze ko babibuze bari gushaka kumurega no kwamamaza abantu ugeze neza barimo barashaka gukomeza kwamamaza bavuze ko azakimuhera hehe kwamamaza ku mukene w'ibugesera yagorera agomba ahubwo kubungabunga icyo nicyo kibazo aha niho yagagomba kumenya ngo aba bantu bamvane mu bintu byabo n'icya kabiri bamuteze umutego nyine barawumuteze ahubwo nawe ariko arawungukiramo mu kwaka n'ubujiji bwayago nawe afite nawe arawungukiramo arimo aramamaza indirimbo yaramaze igihe nta nkuru arawungukiramo bose ni wini wini kandi ni kampani y'umuntu watwaye awadi ntibyitabwaho nawe akeneye atensheni na kampani igakomeza atensheni habaye iminsi ibibazo ntihabwe kuba yagiye kurekera abantu bigaragara ko amatariki bamuhaye wenda yanarenze ni amatariki none se yagowe yavuze ati se ubu nta muntu ukimvuga ibintu bimeze nabi harimo ibintu bitatanga aje kuba yararenganye ahubwo yabiburanye nawe ikindi ashobora kuri profeta kuko reka nkubwire ashobora kuri profeta ashaka kwamamaza indi kampani wanditse ibi ngibi ni ukuri ko imana ntacyo naguha kandi bashaka kwamamaza uburedi banamamaje cyanarangiye mu gihugu hose twanditse twavuze kampani ntacyo bazahabwa impamvu ntakiguha icya mbere cyo
niba koko ntago ntekereza ko kampani yo kuvuga ngo hari MC wanyu yasomye ibintu adafite amajwi barayafite kuko urumva nibyo gutinaraga nabyo bizama ibyo nagaro byikwazo ko bitwa no se nibyo nibyo nakwemereye mbibuza sinashaka impamvu se usiniya ukuguru kumwe ni impamvu ni gushaka impamvu ariko impamvu ifatika yo nagira hari nayishaka nzaga baze kugira ndiye twa ko nkuri mideni sibyo ideni era tuvuge ni rugero 1000 na manuka nagera yenda ndi mu ruhango okay ndi wanje ako ndakubeshye ndi mu ruhango ariko kambwira ngo ndagutegereza icyo giye kugira ngo nkwirinde ndatafata umusumari nka pfumuri pine y'imodoka yawe ndatafata nkakwereka nti dore ngize ibyabo rega no muntu no kumuma fotire ngo munari defend yewe urumva ko no gushaka imbaraga yo gutuma utashaka hanyuma rero yago yakagombye kuba yaje aburana mu kinyabupfura ati ikibanza cy'ikigali ku cyashaka kukinkorera mitasiyo mu bugesera ibyo byamusubije nyuma byamusubije nyuma urumva barabivuganye ariko mbere barabivuga urumva ibyo byose barabivuga hanyuma umuntu araje aranditse ngo kampani ngo nukumusanzwe mukora akanarenga agashyira akantu ko kuza gusharinga ibibazo by'abandi abadiaspora waretse sa wa diaspora diaspora wambuwe utwandikirwa na dari uduhamakuru dushyire ku meza idosiye hano mu diaspora utwumva twandikira uduhamakuru twinjire muri dosiye ntabwo twayikora tuvuga ngo yaguye yabivuze bivuze ko kuvuga biriya nuko yari yamaze gushaka amakuru asanga ntago azahabwa ikibanza biriya ni mekanisme de defense n'abantu rero aba bantu mekanisme de defense Mwubu ngubu iri ya kampani sibyo ifashiriya screenshot urabona ko ari message andikiyemo n'umuntu genda ngiye mfite ikibazo n'uwo mu diaspora mu gitondo nkamukorera mitasiyo sibyo hanyuma genda ushobora no gusanga ngo turi mu nkiko ari n'abantu bitiranye inkiko na ribu batabizi akarana nabibwe hari nkubambwiye ejo bundi ikibazo cyanjye nagishyikirije daso daso se yumva ibibazo nyine n'umu diaspora nyine ntabwo yabikemura n'umu diaspora nawe yabikemura ariko daso ntabwo yakemura ibibazo daso se ifite nawe yakemura nyine ubwo yumvise ari urwo rwego yamufashije iki urwego yaragezeho namusobanuye inzego uko zikurikirana mu Rwanda hanyuma akaba yamubwiye ngo turi mu nkiko bagiye bareba isi bona dari we hanyuma rero noneho reka mbaze mubwiye icyo kibazo cyabo bagikemuriye inboxing bakaza bafata izi chati bakajya kurega yago gusebya kampani kara abantu babihutira kuvuga wese aberetse ibimenyetso bya ba diaspora yavuze na wabifite in box abibere ibyo bimenyetso usanze ba diaspora bakubeshya byabari legit gute ibyo ntago babyizera none se kamaze ngiye inkuru nkubwiye ngo fata ku mavuta ko atakoze bamutaye muri yombi wahita ujya kuyandika gutyo ngo kerema kuko bakorana ngo yatawe muri yombi njyewe ubu ntago ari pundite aha kugeza wumva ko noneho n'undi we akabwirwa ibyo diaspora akahita ashyira ku karubanda atabanje gusesengura none se ntubona ibyo banditse ntaho byabaye ntubona ibyo banditse musobanure na ba bandi bigeze gufungwa kuri channel imwe muri 2018 ntubona ibyo bintu bose banditse babonye icyo cy'igihugu cyafashwe ntubona ibyo bintu bose banditse kuri twitter yagwano yakoze amakosa nabirenzeho dore marishari bintu yanyandikiye bivuze ko na yago mfite audio twavuga nubwo babyanditse nge ntabwo bira nabyandika yago yakoze amakosa akomeye cyane yo gusebya company bivuze ko arabuze koze utakibwo abantu bakore barebyiriya comment ya yago bavuga ati nanjye sinshobora kujya muri iriya company hari nogiye kujya bavuga ati ikintu nyine hanga yago yakoze amakosa akomeye cyane atashobora no ibaze nko kuba ariko turi hano ku isi bo kuko abantu benda batazi bose ati bose wacu yafunzwe kuko ataduhembye kuko ataduhembye tukaza kuvuga ati boss wacu yarakenye aha reka mbivuge neza tukaza kuvuga tuti rero njyewe pundit na venkeri nyine sose yavuye ku karubanda buri wese yitabaje intwaro afite njyewe pundit na venkeri tumaze amezi atatu tudahembwa boss wacu yarakenye bose twamukira ariko se ubwo wumva byavuye mu isi borade ariko aha noneho we rero uko byavugiye mu gitaramo nta kindi gitaramo yari afite cyo kubivugiraho yaje kuri twitter ararenga kwiyishyuriza yinjira mu kibazo cy'undi muntu ngiye ikibazo mfitanye n'undi muntu ukinjiramo nkandi ubu se usanze ndi kurwana na pundi usanze ndi kurwana na pundi ariko ujya abanyarwanda bamwishyurize bamwishyurize abanyarwanda se baze bumvikanire abantu bajye bishyurize kuri ahantu abantu baba batabanje gusesengura kuri twitter biba byamurenze ngo nge n'uyu turi mu nkiko hari inzego agomba kwiganamo muri chat yashyize hanze yanditsemo ngo nge ni kampani turi mu nkiko yego yashyize hanze avugiye kampani se marishari amaze kuvuga iyi chat ntago irahari biri kuri twitter bishyizeho iyi chat yashyizeho asubiza umuvugizi imore brother ndi mu rukiko n'uyu mugabo noneho ibaze ibintu biri mu rukiko wowe ugiye kubitangaho umuyoboro nkandi ibi ntago byari ngombwa imore brother
Ibi nago byari ngombwa. Ni muchiko n'uyu mugabo. Uno muntu asubizaga yago. Afashe kuri tweet ko yago. Afashe kuri tweet ye iki? Yanda. Ahere kuri ya tweet. Ariko urabona ko urabona ko hari mama kuru menshi cyane. Exactly. Yago yagaragaje, yagaragaje inenge. Mu nenge huriramo abandi bantu bafite ibazo. Ubu rero hagiye gushya. Hagiye gushya. Yarakabije gusebya. Niyo mpamvu navuze nti. Yagaragaje. Umuntu ushobora kwikurikirana ku ruhande rwacu. Gatangamo ibindi bintu byinshi. Apana kugenda kuri ibya yago. Tukayicukumbura ku ruhande rwacu. Niba koko ikora ubutekamitwe. Tukaza tukabwe exposing niba koko yarambuye abantu tukaza tukabishyira ku karubanza cyangwa niba bamubeshyera nako twagwa mu mutego niba bamubeshyera ariko ibyo twabigira koko yarwandagwe mu mutego ashobora no gufungirwa cyangwa sagacirwa manda ntago byagiraho gufungwa nyina yashatirwa manda ariko bashatirwa muri byoroshye cyane bose abiremereje ntago yabiremereje abantu bose ntago batekereza kimwe rose abatekereje ngo mufate umurye kuri keze twa turi kuvuga umwe ngo ari umwana na bitamenya ko amushyize munda na bitamenya ko amushyize mu safuriya oya buretse gato bamaze isa ya kabiri rero reka mubwire pundi hano yago niba munavugana umugira inama yakoza makosa no gushyiramo company ahubwo yavuga ngo iyi company ibyo twavuganye ndetse bananyemera na no kuzajya no mu bugesera naho ngaho ariko ntibampaye itariki icyakabye iyi company bivugwa ko hari abandi bantu bivugwa ko ibyo sina ngombwa kubizana ariko oya nk'umunyamakuru umunyamakuru se oya n'uso yajya kubita bivugwa ko ibintu company yamusubije ko bazaha ikibanza yago bamuritse inzu y'umukene yego ariko ikomenti ya kabiri ya yago ntabwo yari ikenewe ibyo ngibyo yago yafashe yari ijugunya mu giti ngo bubibe yafashe yari tera mu giti na kampani yaburi ibibazo irabifite ahubwo tugomba no kwicukuma tukabimenya n'undi twanagira n'inama rega n'abantu no kutayigana cyane kuko se n'ubu niba mama wanjye arafite gahunda yo kugura nabo akabanza nkabona ibi ngibi njye sinavuga ngo buretse nk'uko dusanze kura neza twagiye inama yo kuyigana nta mpamvu yo kujya mu munyarwanda ariko hano yagaba yaciye urubanza ngo ngaho hangana n'abo ba diaspora murimo gutuburira no kubiba urumva redi yarangije kurangiza game kandi noneho wumve niyo koti ya kotingaga bamubwiye ngo turi mu rukiko urukiko se ko rwa rwemeza iki hari igihe ibintu bijya mu nkiko bakumvikana bakabivanamo ntubimenye hari icyo bita kese vi gusheringa rero mvuga ngo ushobora gusanga uri mu rukiko uri mu makosa uri kugano yago yawe ushobora gusanga uri mu makosa ngo ujya mu rukiko eh siri tuko niri ushobora gusanga n'icyo kibazo icyo kibanza kitanyeje miliyoni 3 atari impamvu zo kujya kurega bakabyumvikana na miliyoni imwe n'igice cyo mu bugesero wamaye bikanye gusubiza cyangwa se nari nyitegereje ibyangombwa ko ibibanza banza gukora amasite bakabikatamo kuko ibyo bintu abantu banabyumve naga ikibanza ari telefone uhereza umuntu ngo akiratura gusa hari n'igihe ushobora gusanga icyo kibanza yenda kitari muri site bigasaba ko babanza kuvuga n'umukozi w'akarere bakazaza kubikatamo site n'ibindi ikindi cya kabiri hari n'igihe ibi bibanza abangaba nabo ba marishari nabo ntabwo ibibanza babitera baba bafite abaturage badiringa nabo babifite bakaza kabirangura bakongera abo baturage ari nge procedure za mitation zitinda ibyo izo ni cases zose zibaho kujya mu bintu bitinda muri quest zo kugurisha ibibanza yego bajye bambara ahubwo uzashakira ikibanza hanyuma rero nawe se nawe tuzavuga ngo abadiya nagiye kugurisha ibibanza hanyuma rero jyewe muzabazane mba ibanze nta kibazo ahangaha rero niho yago yakoreye ikosa rikomeye ndetse akanashyaringa n'amakuru yo mu nkiko twamaze kurema tumisa ya kabiri turi kwamaza kugira dushaka amafaranga ariko n'abantu bose baze mu isibura dari niyo radio yumva mu Rwanda nicyo kiganira abantu bose bumva wabishaka utabishaka ukunda imyidagaduro utayikunda ugomba kutwumva ese wari uzi ko gukebwa ibyo bita gusiramurwa bigabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida ku kigero cya 60% byongera kandi amahirwe yo kutandura indwara zifata imiyoboro y'inkari izandurira mu mibonano mpuzabitsina n'izindi zirimo kanseri y'inkondo y'umura ku bagore nubwo gukebwa bigabanya kwandura virusi itera sida ntibiyirinda 100% wasiramuye hagomba gukomeza ubundi buryo busanzwe bwo kwirinda virusi itera sida aribwo kwifata no kutishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye igitsina gabo rero mwitabiriye gahunda kuko iboneka ku bitaro no ku bigo nderabuzima byose mu Rwanda kandi na mituweli burya irabyishyura ku bindi bisobanuro wahamagara 114 ubwo ni ubutumwa bwa arabisi mwa bwumvise niba ukeneye ko ubutumwa bwawe nawe buca ahangaha wahamagara kuri 0788255571 turakwakira hanyuma niba ukeneye kugira ibitekerezo utanga ku kiganiro cyangwa se ku biganiro tugirana ahangaha kuri isibo radio wahamagara kuri 0788255671 iyo nimero iri no kuri WhatsApp turi radio igaragara ikanumvikana byitwa audio vision uratwumva ukanatureba aho ari hose ku isi
gusura YouTube channel ya Isibo TV and Radio. Urasanga ibiganiro byiza birimo ibiganiro bya mu gitondo, usangamo DJ Brian, Eminyawe na Jihad cyangwa se umukuru w'abashu. Hari ibiganiro bya Sport mo Faust nyo mugenzi n'abandi, hakaba ikiganiro cya Isibo Radar kirimo Peace Maker Pundity, Discrema, Mahoro Venkel na Fata ku mavuta. N'ibindi biganiro byose bya Isibo TV, Isibo Radio na gahunda zose z'iki gitangazamakuru kiyoye imyidagaduro yo mu Rwanda. Ibiganiro by'abanyamakuru n'abasesenguzi rero mukunda YouTube channel yitwa Isibo TV and Radio Official. Aho wari hose ku isi kiri turi mu gihugu kidakoresha murandasi ya YouTube, ari kubunda aho wari hose ku isi utumva frequence, utumva radio muri usanga utureba kuri YouTube. Nuko meze kuri WhatsApp uyu nguyu nagatubwiye amazina ye. Isibo Radio tubateze yombi kandi twabahaye ikaze, nitwa Boys Acid Boy. Ari ngororero ku kibazo cyo kuba mu maministri ariko abantu rimwe na rimwe badafite some experience ku biri mu nshingano zabo, gikunze kugaragara cyane kuko buriya murabizi ba nyiri YouTube barihiringa uko bashoboye kose kugira ngo babe monetize, bigatuma bakora n'amakosa ngo babone views kuba RMC hakoramo n'abantu bazi byinshi byagabanya bimwe mu byitwa amakosa yo kuri YouTube. Okay, ibingi n'ibyo twagarutseho mbere. Ubwo niba nawe ukeneye gusangiza ibitekerezo byawe, utwandikire kuri 0788 2034 93 kuri telefone namutse ari umuntu amwakira kuri iyi ngingo akagira icyo abwira. Yago ese yaguramutse ko akoze tweet nk'iriya ikibanza wakimwima cyangwa wahitamo kumureka ko ngo be yagusebeje nkuko Discream House abivuga. Hello, come in a chan. Hello, yes, ubwo ni Kayitare no Kakiru. Yes, Kayitare. Ewana ewana umurango kufatisha bisigaye byo byabaye byanje baba baye benshi cyane magara ka wa kujya bafatisha ibibazo. Ubu ngubu watubonye noneho. Ewa numba jamye no Kakiru, ewa na numba na afye tona kyati wale batega masuwa bumba cyane. Urakoze cyane. Basiri kumwe. Sasa. Ongoro mwe mwadukurikiye okay, yungu yu yanditse uti mani shimwe ubwo umuntu adahari. Eh? Gimani shimwe ubwo umuntu adahari. Ariko ikintu mba nibaza. Kuri radio k'abakobwa ataduhamagara benshi biterwa n'iki? Abakobwa se ndi bumvise hano ko bakumvise itekerezo ntumve igitsinzi. Hello. Itekerezo. Koko. Hello. Yes. Gender balance. Tumeze neza ko makuru yawe. Mr. DC bimeze bite? DC kirimo nakumva. Yego, sasa nitwa Christian. Ni Kakiru. Uri Kakiru yego? Yego. Kuri iki kibazo cya yago rero. Hari ikintu kimwe abanyarwanda. Hari ikintu kimwe? Kwa yago twamaze kwishyiramo kwa yago. Sometime iyo ari umuntu w'ubutaka nyine. Ari wa muntu urira ibintu nk'ibyo nyine. Ariko kuri iki kibazo harimo amakosa abiri. Njye niko mbyumva ku ruhande rwanjye. Ku giti cya yago afite amakosa. Ayahe makosa. Ariko no ku giti amakosa afite yakoze uburyo kiyamenshoniza ikibazo cyiwe buriya arengere yashyizemo emotioni ziri urugero kampani ibyo yemenyejwe na yago niba hari ibintu bemenyejwe na yago pisimeka yashyizemo amajwi igerageje kuyumva numva kampani iyo yagejeje kuba sinzi uko nabivuga niba navuga ngo wenda yagejeje kuba yashaka kumvisha yago yuko nyine ibyo wenda bafite ibyo bumvikanye mu masezerano mugani wanyu ushobora no gusanga barahuriye mu rugo kirema n'abazungu ushobora gusanga baje kumusura mu rugo bakamuha ibiryo ibyo ngibyo bafite aho bumvikaniye bafite ku giti cyabo yego bo niba bo bafite ibintu bumvikanye ku giti cyabo bakicara bagasinya amasezerano n'abantu b'abagabo bivuze ngo kampani ifite ikintu yemereye yago. Iki kintu yemereye yago niba yaramubwiye ngo mu gitondo uze tubyemeranyeho iki kintu tukiguhereza amezi atanu akaba ashize. So ati hari n'ikibazo, hari ibintu wumvikanye na yago wenda atarakora cyangwa se
hari ibyo bumvikanye na company na Yago. Yago bikiri guca muri procedure. Yeah. Wenda Yago bidabaza. Ari ngombwa ko wenda bavuganye. Cyangwa se biri ngombwa ko bavuganye ariko bitari ngombwa ko biza muri itangazamakuru. Ubwo ravuze ngo naniye kwihangana. Yego, naniye kwihangana ariko na company ndamuhangana. Kuko niba icyo nabonye company yo ishaka kubirimira irimira cyuriza muri Yago Yago nashaka gucuruza muri company bose ushaka gucuruza gitubishukuri ni win situation umwari umukaranga ku win situation yego avuga ikiriho cyo ni kimwe bo nk'uko n'ubundi bicaye bakajya gusenya amasiriza twese tukajya kubona tukabona mu kirabaye nkuko n'ubundi bumvikanye akamwemeza ikibanza imbere y'abantu ntibongere bice we ababwiye ati ibyo twumvikanye ngibi narabikoze yego mushobora no gusanzwe bamuriza amezi atanu cyangwa umwaka kandi mutabizi ahubwo ikiriho kiri kimwe uko bicaye kuvuga ngo twumvikanye uratwamaje igitaramo byaciyemo naho twakwemeye ibindi bibi ibyo twakwemeye nk'ibi ngwino tubiguye cyangwa se ntibikunda ntabwo bikunda ariko ibyo kwirirwa bajyaho ni nka bya bindi bya jori aka mbere yamaze kukita mu rudi byararangiye urakoze cyane Christian aba bantu bombi byabo babifitemo inyungu ariko kimwe mu bintu biriho ba Marshall bafite kwirengera bati impamvu twakoze ibi ngibi ni iyi ngiyi abandi nabo bafite kuba bakora ibyabo Yago akabikora azi yuko nawe ari nk'ibisanzwe ari kwitwikira before yuko asohora indirimbo ibyo navyo birashoboka cyane oya niko kuri kuko uzarebe buri post yose ya Yago igomba kugenda na scandal niba atarinda buri indirimbo yose n'abana cyangwa se ni ikibanza ni ikibazo afitanye n'umuntu runaka ni ukuvuga ngo bimaze kuba umuco bizageraho agira n'ikibazo kizima cya nyacyo bya nyabyo abantu babifate nk'aho hari indirimbo agiye gusohora ibi ngibi Davis yigeze kubivuga haravuga ngo Imana ikomeze imuhiruko ridashira Dismasi kesha abatware yigeze guterwa n'abajura aratabaza abantu ati yaba batiyo publicity irakaza arimo aravuga ibyo ati mu ntabara ni muri nijoro kuko abantu bamumenyere kwamamaza ibi ngibi na Davis yigeze kwivuga ngo hari igihe umuntu azagwa muri pisine arimo koga akagira ngo ari gutwika kandi ari ibyo bintu bizabaho cyane kuko niba ari ingero zigera kuri zingahe zigaragara case buri gihe always ushaka case urashaka case urashaka case kugira ngo utwike kandi hari n'abantu bandika script nziza nk'u element ari kintu yari yavuga ibinyamakuru byose ntibyanditse agiye gusohora indirimbo sagiye gusohora indirimbo hari udusikiriti tudasaba ibintu byo kujushwana n'abantu no kwiteranya n'abantu bose bategura ntabwo bategura ntabwo bose bakora sikiriti nyine ibyo ari we muro nyine nicyo ni kuvuga ngo element ntabwo iremereye umurongo wa Yago we hari igihe nyine hari ibintu bizaba serie twe tubifate nk'ibintu bisanzwe nicyo narindi kuvuga ngo nago rimwe na rimwe hari igihe tuba tugomba no kwandika n'agascript karimo ubwenge oya wavuze ko ibyanditse nta bwenge ni wowe ubyivugiye agascript buringaniye akantu karimo utuntu tw'isumbuye karimo akantu ke cyangwa njyewe biriya bintu ndabikunda siri turi kumwe nk'urugero ibintu nkunda niba nk'aba bana baje kwa Makusa bagatera irivi ritari rya nyayo yitwa ni materi n'inshuti yanjye si byakoze se yarahiye uriya ni umwami wa pranka mu Rwanda reka nkubwire ibindi bintu bitakoze yanakoze pranka yo mumva undi wakoze pranka zirimo ubwenge butari bwinshi mu biryogo bamutera umwana uriya ni we uriya nari yaramuhamagaye bariya ni bamwe n'ababandi ibintu birimo umwana hari ibintu hazamo uburenganzira bw'abandi bantu biba bigeze imwe ya Davis D kuri telefone ngo za botime Dubai ngo ntiwamvugishe ngo nkwishyura inzu y'ibihumbi 500 n'ibiki ntihahi iriya nyine irumva hari ibintu byoroshye bari bone yakoreye Bruce Melody avuze ati bari batipe n'abanebwe n'ibiki ntihahi
none baracyashya ahubwo none se uko kinaza n'umuntu dufitanye deni ngo ni nkena ngo mvuge ngo hanguze buryo ngo nkikora muri the choice ngo baranyambuye se abantu bagiye bazaga juste kuko ngiye gusohora ikigano cyase ari operation ngiye gibaza nkabigira prank harimo ibintu tuba tugomba rwego tuba tugomba kureba ntabwo tuba tugomba gutwika genda byemera no gukora ikintu kugira ngo hanze wibutse abantu ko hari ndabyemera ibyo biroshye kuko ndakubwiza ukuri nk'igiye yagwaherukaga mu nkuru ni mu gitaramo cyane cyane igitaramo pe amezi atanu yarashize amezi angahe yarashize byagombaga kuko yari itasohora indirimbo ngo yagwasohora indirimbo zera nk'uko ntabwo zicuruza uzarebe n'ibyo yasohoye nyuma yatekereje kuvuga ku zagenze isaha tubivugaho ibyo ngibyo rero ndabyemera ariko uburyo bikoramo hari uburyo the same n'ubutumwa no kubandi bahanze nimwige strategy nziza strategy ya Juno na Wiz si yatwitse si yabakora ese tugarutse kuri Juno buri Wiz nta gikeneye Juno ko wese tutari kumubona fresh sana Juno se we none se bose barakina ameze neza kumera neza kuvuga nuko ameze neza ku muziki ameze neza kuri streams yafite album yasinze cyane muri Afrika afite amakora meza igitangaza ariko Juno arengeye kazi afite indirimbo zimeze neza afite umuhanzi France impundu yazanye nawe ari ejo ne nafi yeso akeneye umuntu bakura kano ku rukundo oya nayo narukundo nagurije twicira rukundo rurakora abanyarwanda bakunda amaranga mutima wa twicira mu rukundo ashaka ni akeneye urukundo kuko ura posting muri gakora gurajya gusomana muri gakora gurasoka gakora akeneye urukundo ariko n'abantu bakunda uyuke ko konditi uyuke ko iyo wamenyereje abantu ko hari ikintu ukora before yuko usohora ikintu igikorwa bazagira bihage bazageraho noneho bakunde bya bikorwa kuruta indirimbo yego melody sigeze kuvuga ati mpura nato yakoba ngo nkunda ibiganiro byawe nkunda kuntu dusetse ibintu bivuze melody nta sita cyane anambwi tumunyarwanda ati gara abantu bareba ibiganiro byawe batare batumva indirimbo ati yes ukakirwa kikaranya rwose twa indirimbo yiyo ikiganiro cyishura kugikina muri sala ariko hari abantu batakina kinyuma niyo gipimye ari indirimbo ya Bruce Madiwa ipimye inzi bagapinga n'ikiganiro ikiganiro kirebwa cyane kusha indirimbo mu masaha ya mbere yego ibyo bintu rero hari igihe kizageraho abanyarwanda nabyo babihage noneho bigereho bya affect abantu bazagira ikibazo cyanyacyo abantu bagenga ni kwa gutu ariko abantu bagomba gukora amakuru kema niba adakora amakuru uzabaho gutu ariko akayakora mu bwenge niba adakora amakuru uzabaho gutu hari kuyakora abanyarwanda bakeneye amakuru bakeneye ibintu bibahuza ntabwo dukeneye show busy iza iyo ariyo yose ntabwo dukeneye show busy ifite protocole bya protocole babijyane mu bundi buzima dukeneye show busy irimo hasi hejuru gufungwa gufungwa gutenda kuregana hasi hejuru byayo byo birimo abantu birimo ibintu bitari sawa cyane sinzi yenda reaction yo ku ariko wahamagara yo tukababaza hehe kabaza kuri banyiri kibanza twose impamvu bashaka kugitanya no mu bugese bahamagara Marshal hari birenze biriya bari bugwe yo ntago ari Marshal bahamagara umuvugizi we oya ntago ari muhamagara Marshal mugiye kiri kumushaka iyo ngo yati yitwa Yeme salama basa buriya rero company yemeye ko bucya bakora imitation no kuba ari bizeye ko ikibanza gifite icyango igifite cyangombwa sicyo ashaka kuvuga ngo ni cyangombwa buriya yego nyine uhita mwuzuriza kuhita ubyumva icyangombwa ubwo yemeye ko yanditse cy'ubutaka nabyo byongeraho ibyangombwa ni byinshi kuri WhatsApp ayima kuri YouTube nawe ukabwira ndebe ko bihagaze kandi twashyiye kuri nkuru ya pastor b'abagore bagiye kujya bimikwa sinzi niba mwayihonye ni ya Breeze ko twese twitwara rimwe ni ya Breeze abagore bagiye kujya baba bashumba ku muri ADPR ni inkuru mbonye mu kanya kintu cyashya cyane yitwa Dodi Mitsi comedian yago azi ubwenge amashaga yagiye gusohoka ni muvuge ari gutwikira song mwe byaranjye ni tubatwana mu ati gutanga si itegeko aguhaye akakwitwaraho nabi wisubiraho ikindi si baguze ngo ntibaguze ntabwo baguze ngariko mwibuke ko yago ngari umunyamakuru ngo ni bya bindi harimo kuvuga byo gukora inkuru byo gushaka gukora inkuru no kuzizanamo izindi nkuru zitari ngombwa hari igihe mba numva nkunze Crema ubundi kumva namukubita urushyi yaje se akamucaka naza mukubita urushyi ibyo ni sawa cyane kuko ntabwo tugomba kwemeranywa ibintu buri gihe nta nubwo tugomba kubona ibintu itorero rya ADPR ryemeje ko rigiye gutangira gusengera abagore no kubimika bagahabwa inshingano zo kuba abapasiteri kugira ngo nabo